Chéri. Ubundi se wari iki? Ese ubyutse? Kaho mbyutse hese? Simvuye ku kazi. Ah, urabanza ako se niwe usigaye uri umukuru w'umudugudu w'inaha, ubanza kugenda uzenguruka ingo, izenguruka ingo, ubu ugeze kuri uru ngo uratashye. Ntega amatwi nkubwire: ibyo kugenda, ibyo kwigira imfizi y'akarere, ugenda kuri buri rugo rwose, ndabirambiwe, ndabirambiwe muri uru rugo rwanjye, ndabirambiwe. Uri kunyumva? Amva wa mugore we. Numva iki? Ibyo bintu wabikuye he? Jyewe ko jyewe mvuye ku kazi nonaha, nta n'ahantu nanyuze, none ugiye kumbwira ngo ahantu mbyutse hari ahandi ndyama atari hano? Uratashye uvuye mu kazi, mugabo mwiza, yego. None? Shaka kwinjira mu rugo rwawe. None nyine, none se ntabwo ndarara hanze se? Uyu munsi ibyo ngibyo ubyibagirwe. Ndavuze ngo ukore iki? Reka duteke ubwo n'uduteko No. twawe. Ntabwo ari amatiku, ubyibagirwe. Ejo bundi waraye kwa Jane, uyu munsi ubwo ni kwa Imakire, ejo bundi ni kwa Goreti. Ntega amatwi nkubwire: nimba warananiwe kwiyubaha, njye ubwanjye ndiyubaha, urumva? Oya, none se ibyo bintu Jane ntabwo ari inshuti wabibwiwe? yanjye. Ibyo No. bintu- Ntabwo ari inshuti yanjye. Uzi ikintu cyishe umugabo we? Urakizi? Njye ndakizi A a Z, urumva? Bari banduye, none uzagenda ubyukeyo ugaruke uryame aha ngaha? No, ntabwo ari uko koko meze, ntabwo ari uko nteshye. Uri kunyumva? Uratashye. Ariko noneho nimba uri umugabo muri uru rugo, Ehe. nimba uri umugore, Ehe. nimba utyo. Shaka kumenya icyo ndi cyo? Icyo ntazi ahubwo. Mubwize ukuri. Wakimenya gute? Reka cyako ninjira mu kintu. Ntabwo uhinjira. Reka No. nkubwire aho. Ntabwo uhinjira. Reka nkubwire. Ugiye no kunkangurira abana. Reka nkubwire. Ehe. Ndagushyiramo Iki? inshyi. Hehe. Ariko mva nkubwire. Abanza ubwire. Nimba Ubundi umuntu ninde wabikubwiye? Nimba kwirirwa ujya mu bagore byo bitumye ushirika ubwoba, urunkubite. Ninde wabikubwiye ubundi ibyo bintu? Nisanga wabikubwiye. hari, nisanga hari, urabigenza ute? Nta kintu biri bufate kubera ko ugenda umwere, cyo nzi cyo. Semuhanuka ntabwo umuzi? Uriya mugabo hano hepfo. Semuka ndamuzi. Uko nakunywera iwanjye. Ye. Umva, yaje ama makuru yose ukuntu musigaye murwanira kwa Jane, mwahahuriye. Jyewe? Wowe. Jye na Semuhanuka? Ye baba we, yambwiye ibintu mwakoraga, mana we. Ye. Ngwiki ngaho? Ahubwo Mwasohoye urasaze. ngaho, waryamye ku mabere, amaguru ku yandi. Umva, twumvikane. Twumvikane iki? Ntabwo nca. Ntabwo bibaho. Ndavuze ngo reka ninjire mu nzu. Ntabwo uyinjiramo, niko mvuze. Ntayo winjiramo, cyangwa winjiremo nsohoke. Shaka gucyura Jye Jane. ndavuze ngo nk'umuntu w'umugabo iwe, ninjire Ariko nanjye ni iwanjye. iwanjye, ntabwo ari wowe. Mushyiremo iki? Nanjye Mufate, mucurike. ni iwanjye. Nkoreshe iyi tekinike kugira ngo ubashe kumva ko Okay, nshaka kugira ngo kwinjira iwanjye. mbyumve noneho. Eh? Ntega amatwi kugira ngo mbyumve. Ugiye gufata varize yawe cyangwa mfate yanjye nsohoke? Kuko ndambiwe Mbese agasuzuguro siyo wazanye? k'abagore. Siyo wazanye? Niyo nazanye. Eh, ikintu ifata usohoke ugende, nta kibazo. Eh. Urumva? Wowe wazanye iki? Upfa kutanjyanira abana. Wowe wazanye iki? Eh. Wazanye iki? Iyi nzu twarayubakanye, umva, kuva ku itafari rya mbere. Umva, noneho ubu ngubu biranahindutse. Ntabwo ibyo wasibwira, ibyo kwegera imfizi y'umurenge. Yuuu, warangije, ntabwo urwinjiramo, ntabwo urwinjiramo. Iki kintu. Toka ahubwo, mbwira hano. Mana, ukirirwa mu bagore batoka ntankubita, ariko wese umvanze tuzahurira mu rukiko, tuzaruhuriramo. Na Jeanne arambona buretse uriya mugore w'indyarya mbi aza ngaje kunyaka amafaranga, kumbi ari waje kureba. Aha, ndakubonye. Aha. Wari umbwira harya ubundi ngo bakwita, bakabaye bakwita agateranyamiryango, ibindi byose bakabyihorera. Nimba uremye ute ako wa kigabo, ubundi uteye ute? Ubu bintu wankoreye mu rugo, aho se umugore wanjye ko yahukanye birakumarira iki? Ariko Mana yanjye, ubu Njye se Muhanuka rwose, njye rwose se Muhanuka rwose. Jane, muraho Jane? Muraho neza. Muraho neza. Amahoro. Semuha. Bagezwa n'amahoro se? Ningukumbuye bikomeye cyane. Nibyo se? Numvaga gushaka kukubona gusa tukaniganirira. Kanegeteho akaryango. Imvura hano se mwe muri iyi sima yanyu iracyagwa? Aha, iragumva ni karibu. Imvura iracyagwa hano muri iyi sima yanyu. Ibituza byaraje. Byose rwose. Umva hose hose. Usibye ko mbona wazanye amabere nk'ay'abagore. Hano reka tube twicariye hano dore mu nzu ntabwo barahakora amasuku. Ubu mbwira rero amakuru. Ikibazo rwose. Ngaho kagira inkuru. Turaho rwose. Ngukumbuye cyane kuguhereza inkuru. Yewe! Inkuru? Ngufitiye inkuru ya danje ikomeye cyane. Muri iyi karitsiye yose. Inkuru simeze ite? Yose. Bazi ko waciye ibintu muri iyi karitsiye. Jewe Jane. Jewe Yego, koma, Semuhanuka, mwana ibyo wabuze nkubwira ni se. ukuri. Ngo? Jewe Semuhanuka, ibyo nkubwira ni ukuri, barabizi bose yuko baye iciro ry'imigani hano. Jewe. Abanywera bose kwa Gakwaya. Naciye ibintu. Abanywera bose kwa Gakwaya. None se ko ntari indaya ngo ndajya kuhategera ko Ngo yaragukijije, ngo warakize, ngo yakugurije ngo amafaranga ngo 500,000, ngo washinzemo ngo iduka ngo mu mujyi ngo muri karitsiye Matewusi. Semuhano, ibyo urimo uvuga ni ukuri? Ndabyumva nkababara. Ibyo urimo uvuga ni ukuri? Bari abantu ugaye n'abantu beza. Ni ukuri. Nta muntu utabizi. Ugiye kunywerayo wese. Semuhano, ibyo ngibyo ni Ugiye kunywerayo. Bicaye bakuvuga. Baramvuga iki? Umaze agacupa ati zana akaburushete, zana akamushikaki. Ubwo nawe ni kuje gushaka. Ubwo nawe ni kuje gushaka. Ngaho. Agacupa, vuga ibikuzanye, banza umbwire ibikuzanye. Mu isibo hano bose barabizi yuko ako mbaza ngo ninde wabivuze ahubwo. Ahubwo se ninde wabivuze? Icyo nicyo nashakaga rero. Koko. Koko se mushite yawe? Wa mugore w'inshuti yanjye? Koko. Ukajya ngo gukora ngo nimba ari ibiki ngo warakize ngo usige ngo ufite, reba ukuntu usigaye ukena niwe wenyine. Oya, ntukankoreho, mbwira ibyo mbwira, ureke ayo magambo yawe. Reba disi nzego disi. Ubwo nawe nicyo kikuzanye kugenda uvugavuga. Njyewe ibyo nkubwira mbihagazeho. Kama jeshi, njyewe wamboye, njyewe ibyo mvuga ni ukuri. Uriya mugore se, reka nkubwire, uriya mugore yampaye 20,000. 20 se ubu ayo mafaranga niyo ya 20 se wa mwiza gutyo nkawe. Yampaye 20,000 mbihagazeho n'amaguru abiri. Yewe uriya mugore ko none ubwo mwaragenda akavuga ngo umugabo wawe ngo yishwe na gese undi arya waripimishije no? Yego komanda, buri kwezi. Uri muzima se? Cyane rwose. Nta burwayi ufite? Nta kibazo n'iki mfite. Umugabo wawe ngo yishwe ngo na sida. Ubu nta muntu utabizi kandi njye ndibuka yuko yari yasinze yanyweye. Yari yasinze yanyweye. Abagiye yoga mu Kivu. Ibyo ninde ujya kubivuga? Ntabivuze se namukubwiye se? Ubwo ni kariya kagore. Ni kariya kagore kangurije amafaranga 20,000 kagenda kanansebye gutya. Ni ukuri rwose. Ni ukuri pe. Ngo umugabo wawe ngo nuko ngo ngaragiye ngo kugisenyi ngo mwatembereye ngo kandi ngo yishwe na sida ngo uraza ngo murabivuze. Ngiye ibyo mbakubwira nuko ibintu biba byavuzwe muri karitsiye abantu bose babizi. Abantu bose muri Kimomo babaye Kimomo muri karitsiye muri iyi sibo. Ngo maze ngo kubivuga kandi yari yagiye mu Kivu yirahamo arapfa noneho. None se koko no mu bagiye kumushyingura ntago babivugiye kumva ntago wabyumvaga. Nyine njye nari mbizi nyine ko ariko nyine babivuze nari nzi ko batubeshyaga hariya. Jewe nari nzi ko ariko bari barabivuze. Ariko ntabwo ni ukuri ihangane. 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 Ndi umwana mwiza ihangane. Humura. Wowe ugomba kugira ngo ukareba ukuntu kuko yigeze umuntu utazi ibintu yigeze. Ihangane rwose ihangane. Ihangane mama. Ariko naho ubundi rwose niko bimeze. Wowe genda ugiye ariko ntuze kuvuga Semuhanuka. Njyewe Semuhanuka ndabihamya ibyo mvuze niko byagenze. Rero mubwire ugire inama y'abagabo. Yego. Mugabo we, genda kuri uriya mugabo wa wundi ikibumbano, si umuzi? Ndamuzi, ndamubona rwose. Ubundi uriya ahita akiza ako kanya, ahita akuraho umuntu pondoka. He, ni ukuri. Ubundi aho kugira ngo ube kimwe muri karitsiye, umuntu uramurwaza rwaza. Semuhano. Ubundi akanuka indagara. Ntabwo biriya bintu nabyigeze, kandi koko ni inshuti yanjye, urabizi kuva kera no mu bwana na hehe, ni inshuti yanjye. Reka nkubwize ukuri rero, ngewe ibyo nkubwira ni ukuri. Wowe genda ubimubwire, uri kubyumva? Noneho ujye kuri ya mupfumu, amafaranga make cyane, make, ahita akora umuti ako kanya. Oya, ariko ubundi yagutumye. We, ibyo nkubwira ni ukuri. Wowe genda uhite umubwira aguhereze, muhereze amafaranga makeya, noneho koko uhite Oya Semuhano, kuko muri ugenda. karitsiye hose wabaye kimomo ko wariye Umva amafaranga atanu. nkubwire, ngaho ba wigendeye, dore umuryango nguriye, igendere. Nawe n'ubundi Rwose. ahindi kugenda n'ubundi uko nacaga aha ngaha nigendera. Yego. Ariko reka nkubwize ukuri, kandi ibintu nkubwiye mwigiriyemo inama. Urakoze kungira inama. Urakoze kungira inama. Urakoze, kandi byari bibaba birambabaje buriya, mba mbikubwiye nk'umuntu ubabaye cyane, kuri ndababaye ku mutima wanjye. Urababaye? Ndababaye. Ngaho genda. Buriya muri karitsiye ahantu hose. Ibyo kwa Kibumbano, genda, genda, genda. Oya, Ndabyiga. ariko ibyo kwa koko ubyigeho wa muvandimwe we. Genda, ariko si ubu njye ruguru iriya koko mu mpinga, njye kureba uriya mupfumu cyangwa mbanze njye kureba koko?